mbere ya barodo bahabwa bituma ukinana umwete utiteye ku majwi bavuga ngo twakuguza amafaranga y'ubusa, wacenze nabi, wateye nabi, yagize ate nate mu ikarita. Abo ni abashungerezi, n'abafana ariko wowe uri kuri tera uri mu kibuga. Abo babivuga imvura iguye ukina, hari igihe ukomeza ugakinira mu mvura, bo bari muri stade twikiriye. Abo babivuga ntabwo bazi ubunyerere bw'ikibuga, abo babivuga ntabwo bazi ko hashobora kuba harimo n'ibinogo, ntabwo bazi imvune z'abakinnyi barimo bahura nazo, ntabwo bazi imitego irimo uburyo mugenzi wawe agukubita jido ukabuguye hasi, ntabwo bazi ukuntu wigengesera ngo amakarita atavuze ubu. Ariko indura bari nyinshi, ibibazo ari byinshi, amagambo ari menshi, ariko data twese mwiza ajya ashyigikira abantu. Shaka kukubwira ngo rero nubona uhiriwe n'urugendo ntuzibagirwe ngo wibagirwe yuko hari intumbero ufite, wibagirwe ko hari ahantu ho kugera ufite. Ntuzabone utaguze ubasha kugenda ngo ugire ngo abakiri inyuma yawe nuko badafite ubushobozi bwo kuba bagenda. Nshuti zanjye, bakunzi banjye, ntabwo mvuga ngo abafana, kuko umufana kubaho watsindwa afana utsinze, ariko iyo umuntu ari inshuti yawe mubana mu bihe byose, mukundana mu bihe byose, mu bihe byiza murabana, ntabwo agufana gusa kuko watsinze, ahubwo no mu gihe cy'umubabaro muba muri kumwe. Rero niyo mpamvu ngengera ku bafana n'abakunzi nkumva ngomba kubitandukanya. Abakunzi banjye uretse ko n'abafana tutababuza, hari abafana nyine baba bari aho, ariko tuba dufite n'abakunzi, kandi natwe tuba dufite abo tubereye abakunzi, kimwe n'uko tuba dufite natwe abo tubereye abafana. Nshaka kubabwira ngo rero bantu nshuti zanjye muri rusange, haba abakunzi haba abafana, reka tugire intumbero mu buzima bwacu. Njyewe uwo ndiwe, intumbero mfite, intego y'urugendo mfite, sinyitakaze kubwo impamba, kubw'ikintu runaka, kubw'icyo Imana impaye. Aba bana duhabwa, abamama ni impamba, abagabo dufite ni impamba, aya mafaranga dufite ni impamba, aya mazu meza turimo twubaka ni impamba, ni ibidufasha kugira ngo urugendo turugende neza. Ibi bintu byose, aka kazi keza, aya mashuri Uwiteka aduha, ubu buzima bwiza, ubwo buranga. Turabaramutsa cyane abadukurikira, turabaramutsa inshuti zacu zakatasohoka, turabaramutsa. Imana y'amahoro nibaho umugisha. Mwiriwe mute, mwaramutse mute, mumeze mute aho muherereye? Uwiteka nabaho umugisha mwinshi. Turabakunda kandi namwe muradukunda, kuko ibikorwa byanyu biratugaragarira. Njye mpora mbibabwira uko bwije nuko bukeye ko imirimo yanyu nyibonesha amaso yanjye, urukundo rwanyu ndarubona. Imana y'amahoro nibaho umugisha. Ni Mama Queen rero, ni kuri Me&Me TV show. Ese mumeze mute aho muherereye? Abadukurikira muri hanze, abadukurikira muri mu Rwanda, nta bintu byinshi byo kuvuga, nuko bashimira gusa. Imana y'amahoro ijye ibamera umugisha, kuko ndabakunda. Cyo data yavuganye natwe aracyagishyigikiye, aracyakirinze, kandi aracyari Imana yacu. Ntago turamubona yisubiraho, ntago turamubona asenyura amasezerano twagiranye n'aya burundu, ntago turabona yisubiraho rero ngo tubone icyabitesha agaciro. Aka kanya rero keza nje kuganira namwe, kandi intego ivuga ngo impamba y'urugendo ntizakwibagiza intego y'urugendo. Imana y'amahoro niduha umugisha. Ushaka kwibaza ngo kubera iki impamba y'urugendo ntizakwibagize intego y'urugendo? Imana y'amahoro niduha umugisha. Abantu benshi muri iyi minsi ntekereza ko bagenda babona ibintu bigenda biba. Turi mu isi ifite umuvuduko ukabije, turi mu isi ifite ibintu byinshi bitandukanye, turi mu isi twaje abantu igitugu, turi mu isi idatuma dusinzira, turi mu isi idatuma dutuza, turi mu isi abantu benshi mu mitwe hashyushye, abantu barwaye stroke, abantu barwaye imitima, abantu maraso yarazamutse, ngo imivuduko ni myinshi. Ukibaza ngo imitsi ko imeze gutya, amaraso avuduka amajya hehe, n'iki gituma avuduka? Ariko kandi isi turimo nikirimo idutwara. Nshuti zanjye rero, Imana y'amahoro ibaho umugisha. Ariko nje kukubwira ngo uyu mwanya impamba y'urugendo ntizakwibagize intego y'urugendo. Ni ibintu maze iminsi ntekereza, ukuntu abantu bahaguruka bafite intumbero runaka, ariko imbere gatoya ibyo uhuye nabyo bigashobora kuba byakwibagiza ikintu cyatumye uhaguruka, kandi bikakwibagiza naho uhagurutse uva, ukaba wahagurutse ahantu ugana ahandi, ariko wagera imbere gatoya hakagira ibintu bito bikurangaza, bigatuma udashyika hahandi wakagombye kugera. Ndabaha ibi bintu mbitekereza, natekereje ku bintu byinshi. Natekereje ku bakinnyi b'umupira,
ntekereza no ku bantu basiganwa ku magare. Abantu basiganwa ku magare bari abantu b'abatlete bakina ibintu byo gusiganwa ku magare. Iyo bavuze amarushanwa bakavuga ngo uyu munsi hazabaho marato, hazabaho isiganwa ry'amagare kandi harimo ibihembo, abantu muze mwiyandikisha. Abantu bajya kwiyandikisha, bamara kwiyandikisha bakahabwa amanimero, bakabwirwa umunsi wo kuzakoreraho. Abanyabwenge batangira gukora imyitozo itandukanye hirya no hino kugira ngo bazajye mu marushanwa bafite performance nziza mu myitozo bamaze iminsi bakora, noneho bibemeze ko n'ahandi bari buhatane bakagera wenda ku ntsinzi. Icyo gihe rero iyo baje dusipoze ko bavuze ngo amarushanwa arahera kuri stade Amahoro, tunyure Remera, tugende Rwamagana, tugende Kayonza, niho amarushanwa ari busoreze. Iyo ayo marushanwa ari bube uwo munsi kuri stade haba hari abantu benshi. Iyo mbitekereje hari igihe njya mbireba ngavuga mu isi y'umwuka no mu isi y'umubiri ibintu byose birasa. Iyo amarushanwa ari butangire muri stade huzuramo abantu batari mu marushanwa, baje kureba, baje gushungera. Hari abantu baza baje kwirebera abakinnyi bari bukine, ekipe ziri bukine. Hari abantu baza baje gufana umukinnyi wabo runaka, bakaza bagatangira kuri stade aho site yo gutangira iriri. Ubwo mwebwe muri burushanwe mukajya ku murongo, mwamara kujya ku murongo bagasifura, ubwo mugatangira mukiruka. Iyo mukiruka abo bose bariyamirira bati runaka runaka, buri wese avuga izina ry'uwazi cyangwa se uwashaka gufana, aturacyari uwa mbere, komeza utsinde. Ugahaguruka kuri stade uhasize abakubwira ngo uracyari uwa mbere, ugatambuka ukagera mu gisimenti bakubwira ngo uracyari uwa mbere, ukabasiga aho ngaho, ukiruka ukagera Remera uhasanga abandi bakubwira turi uwa mbere. Nyamara abari muri stade ntabwo bazi uwageze gisimenti ari imbere, ntabwo bazi uwageze Remera ari imbere, ntabwo bazi uri bugere Rwamagana ari imbere, ntibanazi uri sozi rushanwa ngo ninde. Ariko aho ugeze bose baba bakubwira turacyari uwa mbere, uracyari uwa mbere, uracyari uwa mbere. Yewe iyo utari umukinnyi uzi no gushishoza, ushobora kuguma kumva mu matwi yawe amajwi akubwira uracyari uwa mbere, ukaba wanaguma muri uwo munyenga wo kumviriza ayo majwi y'abantu, bigatuma utabasha kwavansa cyangwa se ugasa nk'ugenda wiyumvira uwo munyenga ntuzirikane ko hari abandi murimo gukompeta, bigatuma ugenda bigura intege, ukaza gushiguka watsinzwe. Hari abandi ushobora guhaguruka wagera imbere umuntu akaba yakubwira ati nyamureka icyaka kirakwishe, banza ukatira ufata akantu winyabyari, ufata agafanta ugenda ukanywa, ukaba waparika nk'igare cyangwa ukindira ukafata, nyamara umwanya utakaje gatoya hari undi muntu wavanshije. Niho hantu nakuye intego ivuga ngo, cyangwa se gutekereza kuri iki kintu kivuga ngo impamba y'urugendo ntizakwibagiza intego. Hari igihe ushobora kugera ahantu ukabona bikomeye, ukabona n'inzira irimo inzitane, ariko ibuka ko ufite urugendo kandi ufite destination, ufite ahantu ugomba gushyika. Icyo gihe ntuzibagirwe naho wanyura mu nzira z'ibizigu, naho wanyura mu bigukomereye gute, naho wakumva amajwi y'abagukomera gute bakubwira ngo uracyari uwa mbere, naho wakumva bakubwira bati we nturi butsinde. Amajwi y'abantu aba ari menshi kandi muri abo bose bakomera ntawe bari bujyane nawe. Ari abavuga ngo uracyari uwa mbere, ari abakubwira bati ntugerayo, ari abakubwira bati ntubishoboye wowe, ari abakubwira urashoboye. Abo bose ni bamwe mu mpamba z'urugendo. Ibyo rero ntibikarangaza umuntu mu ntumbero yihaye. Muri aka gakiza dutunga, muri aka gakiza twahawe, hari igihe umuntu atangira afite intumbero yo gukizwa, akora ibintu byiza, akagenda uko agenda atera imbere, Imana imuzamura mu ntera imwigize imbere, abakomereza b'inyuma arabasize, wegera imbere, ariko wagera imbere ugatangira kwiyumva koko, wabona inyuma yawe hari abantu urimo kugenda usiga ukavuga uti ariko uzi koko nkiri uwa mbere di, ugatangira kwihimbaza muri wowe, bigatuma wibagirwa intego y'urugendo, ukibagirwa icyerekezo urimo uganamo, intego ikujyanyeyo. Nahoze mvuga ngo ndongera mvuge ku bakinnyi b'umupira. Iyo turi muri stade, reka mvuge ngo iyo abantu bari muri stade, kuko njyewe ntabwo njya muri stade kureba umupira, kuko ntabwo ari ikintu nkunda, kandi sinshiriye iteka bawukunda, kuko buri wese afite ifa akozemo. Turi ibibumbano bitandukanye nk'uko nabivuze mu kiganiro cy'ubushize. Ndagira ngo mbabwire ngo buri wese afite uko akunda, ariko abakinnyi b'umupira njya mbibona cyane cyane ku bagabo. Abagabo bakunda kujya kureba imipira mu mastade, yaba atagiyeyo iyo muri mu rugo mureba umupira, ugasanga ni umufana w'indashyikirwa, ugasanga ntawe ucira ntawe umira, ntiwareba amakuru, ntiwagira gute. Abagabo bakunda imipira ugasanga ntashaka usakuza, ntashaka ukoma ikintu, kubera ko ari ku mupira nyine, arimo kureba umupira, arareba ibintu akunda.
noneho muri stade abakunda kureberamo imipira, abantu iyo barimo bakina abafana baba biyamirira, abafana baba bavuza induru bavuga bate ubikoze neza, watera ishoti batabikoze neza, wagira utatabikoze neza uriya, hanyuma hagira nutera n'abaturiya we akinnye nabi, aturiye amafaranga twamuguza apfubusa, kandi ubwo aravuga ngo amafaranga mwamuguze ashobora kuba afana nka APR cyangwa Rayon Sport cyangwa Etincelle cyangwa Manchester cyangwa bya bindi harya nibi Liverpool, Real Madrid n'izindi kipe njya numva, ugasanga arafana umuntu kandi ni ibintu birangirira nta nazi niyo bibera, uturiye amafaranga twamuguze, uriya ateye nabi, uriya acenze nabi, kuki uriya atabikora neza. Amagambo akaba menshi mu bantu bakora barimo bavuga gusa badakora, bahagaze aho bagushungereye we gusa, bavuza induru baraho bagufana gusa, abaguha amakarita y'imituku, abaguha imihondo, abaguha ibiki, ibintu byose biba biri mu bantu. Nyamara ugasanga muri abo bantu bari aho ngaho nta n'umwe urashyika mu kibuga, hari uwo washyiramo akananirwa no gukoza umupira w'amaguru. Nshatse kuvuga ngo uramutse uri mu kibuga utari umukinnyi uzi icyo ubereyemo, utazi papasi, utazi intego ikubeshejemo, utazi intego y'ekipe ukinira, utazi ko uyu munsi urimo gukina uhanganye uvuga uti ku mwaka bazampe baro d'or, njya numva babivuga ngo habaho baro ya zahabu, ibaho umukinnyi w'indashyikirwa. Icyo gihe ukina utumbereye ya baro d'or bahabwa, bituma ukinana umwete utitaye ku majwi bavuga ngo twakuguza amafaranga y'ubusa, wacenze nabi, wateye nabi, yagize ate nate mu ikarita. Abo ni abashungerezi, n'abafana, ariko wowe uri kuri tera uri mu kibuga. Abo babivuga imvura iguye ukina, hari igihe ukomeza ugakinira mu mvura, bo bari muri stade itwikiriye. Abo babivuga ntabwo bazi ubunyerere bw'ikibuga, abo babivuga ntabwo bazi ko hashobora kuba harimo n'ibinogo, ntabwo bazi imvune z'abakinnyi barimo bahura nazo, ntabwo bazi imitego irimo uburyo mugenzi wawe agukubita jido ukabuguye hasi, ntabwo bazi ukuntu wigengesera ngo amakarita atavuze ubu. Ariko induru aba ari nyinshi, ibibazo ari byinshi, amagambo ari menshi, ariko data twese mwiza ajya ashyigikira abantu. Shaka kukubwira ngo rero nubona uhiriwe n'urugendo ntuzibagirwe ngo wibagirwe yuko hari intumbero ufite, wibagirwe ko hari ahantu ho kugera ufite. Ntuzabone utaguze ubasha kugenda ngo ugire ngo abakiri inyuma yawe nuko badafite ubushobozi bwo kuba bagenda. Nshuti zanjye, bakunzi banjye, ntabwo mvuga ngo abafana, kuko umufana kubaho watsindwa afana utsinze, ariko iyo umuntu ari inshuti yawe mubana mu bihe byose, mukundana mu bihe byose, mu bihe byiza murabana, ntabwo agufana gusa kuko watsinze, ahubwo no mu gihe cy'umubabaro muba muri kumwe. Rero niyo mpamvu ngera ku bafana n'abakunzi nkumva ngomba kubitandukanya. Abakunzi banjye uretse ko n'abafana tutababuza, hari abafana nyine baba bari aho, ariko tuba dufite n'abakunzi, kandi natwe tuba dufite abo tubereye abakunzi, kimwe n'uko tuba dufite natwe abo tubereye abafana. Nshaka kubabwira ngo rero bantu nshuti zanjye muri rusange, haba abakunzi haba abafana, reka tugire intumbero mu buzima bwacu. Njyewe uwo ndiwe, intumbero mfite, intego y'urugendo mfite, sinyitakaze kubwo impamba, kubw'ikintu runaka, kubw'icyo Imana impaye. Aba bana duhabwa, abamama ni impamba, abagabo dufite ni impamba, aya mafaranga dufite ni impamba, aya mazu meza turimo twubaka ni impamba, ni ibidufasha kugira ngo urugendo turugende neza. Ibi bintu byose, aka kazi keza, aya mashuri Uwiteka aduha, ubu buzima bwiza, ubwo buranga, iyo sura ubona, iyo taye abantu birirwa bashikira, ibyo bintu byose bituma wirirwa uri ikirangirire, izo ni impamvu Uwiteka agutije kugira ngo ubashe gukomeza. Iyo witwaye nabi rero, ibyo bishobora gutuma uteshuka intego y'urugendo, igasigara aho ngaho, ugahugira muri bya bindi abantu barankunda, narabyaye mfite abana beza, mfite umugabo unkunda, mfite amafaranga, ugafiringa ibyo ngibyo nta hantu heza. Ariko ibyo ni impamba z'urugendo Imana igenda idutiza kugira ngo tubashe kwavansa, tuzabashe kugera mu bwami bwayo. Rero iyo iduhaye impamba, hari abahabwa impamba nyinshi, hari n'abahabwa nkeya bitewe n'urugendo baba bazagenda. Shaka kukubwira ngo komeza urugendo. Impamba nibyo, umugore ni mwiza, umugabo ni mwiza, abana beza ni beza, ibyo kurya n'imyambaro n'izahabu ni byiza, ayo mazu meza ni meza, akazi keza ni keza, inshuti nziza ni nziza. Ibyo byose tubona bidushamamaye, bidufasha,
ibyo ni nk'abaherekeza b'umugeni, n'ibidufasha muri uru rugendo, guterera agati mu ryinyo ngo wumve yuko uri ikirangirire, wumve ko uri icyamamare, wumve ko uri igitangaza, bitume wibagirwa impamvu y'urugendo urimo, bitume wibagirwa tageti yaho uri mugana. Shikama kandi ugume mu rugendo rwawe. Muririmbyi w'umukatolike niwe waririmbye aravuga ngo niba uhoraho ari amahoro yawe, niba uhoraho ari ibyishimo byawe, komeza inzira watangiye, wicika intege, Nyagasani muri kumwe. Ndashaka kubwira inshuti zanjye, abakunzi banjye, ngo niba uhoraho ari amahoro yawe, niba uhoraho ari ibyishimo byawe, komeza inzira watangiye. Impamba ziduha uko bwije n'ubuke, ubuzima duhaye ni impamba. Uyu mwuka muhumeka Mama Queen ni impamba. Hari igihe twabayemo tudahumeka, hari igihe twabayeho tutiterura, kuba ukibasha kugenda ni impamba, kuba ukibasha kwikorera ni impamba, kuba ukibasha kuvuga n'umunwa wawe ni impamba Uwiteka gutije, kuba ukibasha gutekereza ugashyira ibintu byawe ku murongo ni impamba Uwiteka gutije. Ibyo byituma wigira ikintu kidasanzwe kitabashwa, ngo wumve ko ibintu wumva ko ibintu bikaze. Oya, ntuzemere ko Uwiteka seba uhari, ntuzemere ko atagaciro uhari, ntuzemere ko Imana yacu isuzugurwa uhari. Ibyo rero impamba igenda iduha nizidufasha. Uzareba abo banyonzi navugaga, iyo bariho bagenda cyangwa biruka n'amaguru, usanga kenshi ari ababa bafite utugurude tw'amazi. Aba bakinnyi b'imipira usanga kenshi aho bari hari minota babaha bakajya gufata ku tuntu turimo isukari kugira ngo bakomeze. Izo ni impamba zo kugira ngo uwo mukino urangire. Nawe rero ntuzabona agasukari data kuminjirira, ntuzabona utuza gusukira uri mu rugendo ngo ugire ngo naho birangiriye. Hari icyo abagutegereje, hari umusaruro gushakaho. Ngewe nawe rero dufite ububasha, dufite ubushobozi. Muri ibyo yaravuze ngo kwa Yesu dufite ubutware, dufite ubushobozi iyo twizeye amagambo ye nk'uko ye yatubwiye. Arangije araririmba aravuga ngo ku musaraba haturuka iriba rimara inyota, ngo twanywereye amazi meza kandi amazi y'ubugingo. Ndakwifuriza kugira ngo iyo soko igumye idudubize muri wowe. Ndakwifuriza kugira ngo umugisha w'Imana ugumye uganze kuri wowe. Ni ukuri kuzima ntinya Imana. Ngewe Mama Queen kuri iyi kamera ndakwifuriza kugira ngo impamba y'urugendo itazakwibagiza intego y'urugendo rwawe. Uzabashe gushyika aho watangiye utumbereye kugera, uzabashe kugera ku rugendo rwawe, intego yawe ishyikeho. Ibi byose biturangaza tubyima amaso, kandi nge nawe nta mpamvu yo kugira icyo dupfa cyangwa tugonganiraho, kubera ko data uko yaharuye umuhanda, uko yemerera bamwe bakanyura muri kaburimbo, niko yemerera abandi bakanyura mu tuyira tw'amaguru, niko yemerera abandi bakanyura mu mayira ya gari ya moshi, niko yemerera abandi bakagenda n'indege, niko yemerera abandi bakanyura inzira z'amato. Rero ntitaye inzira urimo unyuramo uyu munsi, ibizigu birimo, ibisitaza birimo, dodani zirimo, amakorosi arimo, imisozi irimo. Muri mbere yararimbye ngo nyura mu misozi, nyura mu misozi, nyura mu mataba, aho hose niko harushya umutima, njya nsaba Uwiteka kugira ngo amfashe, Uwiteka nawe ntatinda kunyumva. Amina. Uwiteka nawe ntatinda kunyumva, nubwo haba ari mu misozi, mu bibaya, aho hose Uwiteka ijwi rye ryacu rimugeraho, kandi ijwi ryacu ryumvira kure twe tutaravuga bayamenye ibyo twibwira. Rero nsoje mbashimira, soje mbasabira umugisha w'Uwiteka. Imana y'amahoro igumye ibahaze uburame, ibahaze kwaguka, ibagwizeho inema zayo, kandi imbabazi n'ibambe igirira abana bayo bigwire ku buzima bwanyu. Ni Mama Queen kuri kamera za Me&Me TV show. Nakagaruka. Imana y'amahoro ibahaze ibyiza mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Shalom.